twongeye kubasuhuza abakunzi ba John TV. Uyu ni Nowela nk'ibisanzwe. Hano turi kumwe n'abatumirwa mwakunze, bamwe bakavuga ngo dushaka uhuze yaka na Stone. Uyu munsi nababazaneye. Rero yaka ari bure mu kiganiro. John TV. Murakoze cyane. Kundinganiza na kamera za asanse. Ya turabakiriye. Wowe tangiye wibwira abafana. Turakuzi ariko wayi nk'umuntu dukurikira ariko atazi uri muntu ki witwa nde, benshi bifuza kumenya uri muntu ki. Ya murakoze abantu benshi nyine bamwe na bamwe banzi mu mavideo atandukanye. Hari n'igihe ngenda hano ukabona ubupeti burambonye ati dore wa mujama turamuzi gutya na gutya, bikaba na ngombwa ko nyine magarara nkasabana nabo. Ya amazina yanjye nitwa Afrostone. Stone dancer. Yeah. Ako mfite abakuru ko ngo mu gihugu cy'u Rwanda havuyeho T Brown ngo nawe ukabakaba hafi uzi kubyina cyane. Niyo wakunze ufite. Ya niko bimeze, navuga ko ariko bimeze tu ku giti cyanjye. Niko bimeze, wenda n'undi mubyinnyi mugenzi wanjye azaza imbere ya kamera avuge ko ari we wa mbere gutya na gutya, gusa njye n'amarushanwa ahari nayakora tu kujya ngo bigaragarire na buri umwe wese. Ya tubasanze kuri seti muri gukora filme, muri gukorana ubwo ni kuvuga ngo filme n'umuziki nako no kubyina byose urabikora. Yakari kunyigisha uburyo nyine na filime nshobora kuyinjiramo neza nkayijyamo nkayinjiramo. Yaka tugaruke kuri yaka. Yaka uri muntu ki ku muntu w'umufana wawe wifuza kumenya ese yaka uyu munsi abaye hati, ko tuzi ko wakoraga cyane ibintu by'ama interview ariko uyu munsi ukaba uri muri filime. Chaka yaka ni muntu ki? Yaka abaye hate, abaye mu buhe buzima kugira ngo nyine n'abakunzi bawe babashe kumenya ese yaka ni muntu ki? Ngo ndi muntu ki? Ndi umuntu nka ukora ndi gisimba se? Ahubwo mwebwe niyo mushaka. Ntabwo naje kwipresenta, ntabwo naje kwiyamamaza ngo wenda ngo mbe umustare. Njyewe hiti yanjye ni ibintu nasitayeho, nta ruswa natanze kugira ngo mumenye, abandi bagenda bagatanga amafaranga kugira ngo bajye imbere ya kamera bagaragare. Njyewe ni ibintu byangwiriye, I'm superstar. Ni njye mustare njyenyine hano i Kigali. Wakoze ku kibuno cya Shadiba. Ndetse wakoze aho byagenze gute? Naba bapeti ni abadansera ariko nta n'umwe wari wakora ku karisito ya Shadiba. Yaka ariko uratwika pe, uratwika. Ngenda umufana wawe urabizi. Ariko njye hariho bavuga ngo ugutwika nimanukira, ni ugutwika nizamukira. Stone, wowe uri muntu ki? Ubayeho ute? Bimeze gute? Tubwire. Njyewe uwo ndi we ndi umudensa. Ndi umudanseri mu gihugu. Nubwo nyine industry ya dance yo muri iki gihugu igoranye kuba wagera hejuru, biragoye cyane kabisa, birasaba nyine gukora cyane. Nawe nawe urabibona, kugira ngo umubyinnyi nyine ahabwe agaciro cyangwa se agire icyo ageraho ni ku giti cye. Ni ku giti cye, bisaba kwihangana mu mutima nyine, ukagira discipline, ukagerageza kuba wajya. Ndabaza na guciye mu buryo uvuga ikintu kimbabaza hano muri industry nyarwanda. Nta mafaranga arimo, n'abantu ubona ngo bafite amafaranga baba bafite indi mishinga ku ruhande, si cyangwa umuntu akinjira muri industry nyarwanda ariko iwabo yarasanzwe afite amafaranga cyangwa se afite akandi kazi runaka, ariko kuvuga ngo uzakizwa na sinema nyarwanda. Akora ikintu kirimo agacupa ko ikibazo cy'inyota ngewe cyarakemutse. Akabari nshobora kugeramo ngo mbure umuntu ngurira icupa. Oya, wowe baragukunda n'abantu baragukunda cyane. Amafaranga y'agacupa yo kugura agapantaro, kwishyura se byibuze akageto, aho uzi kubona nka bariya ba metero inzovu ba Nyagahene, ugasanga ari kunywa urwagwa rwa turuwasa imbutabuta. N'imyaka bamaze muri industry nyarwanda, ariko abantu bazi ko turi aho ngaho dukaze. Ariko nese yaka mese ngira amatsiko nk'ubu nkanjye, wenda turi kumwe nshaka kugura agacupa nagufasha nk'umuntu w'umufana wawe cyangwa uri hanze y'igihugu cyane cyane,
na namenye ko abantu bagukunda ari bo hanze igihugu ngira ngo urabizi hanze igihugu Amerika hehe hose mu bihugu bigiye bitandukanye ko abenshi baranakunsabye cyane kubwira ati dukunda yaka none yaka nk'umuntu ashaka kugura agacupa rero ari hanze igihugu cyangwa ari mu gihugu hagati umufana yaguca hehe byagenda gute nihe yaca kujya kugura ku gacupa rwose nimero yanjye narayibahaye aho mba muri mobile money wide limit zirahari ushaka kumpa agacupa rwose ubona wakanyuza kuri mobile money rwose isigaye byaroroshye muri state kunagira agafaranga kuri wide limit ni iminota mike cyane watangiye gukaba ku mafaranga birirwa bari kwihara weka mwana ngo turagukunda ngo ndi umufana wawe bo kumunwa gusa ariko akaba atakunagira n'agacupa kuri mobile money abo ngabo rwose bana so cyakora ba diaspora bye hano kabisa stone mu inzoga se inzoga eh ndazi urazinywa ariko sinjye nago njya tsinda ntabwo njya mu bubari nyine ngo mwe tsinde nkwera mu rugo n'abafite banje ibintu byo kujya mu kabari wapi kabisa rero mbasanze no kuri seti nagize amatsiko ndavuga mu mikiganiro menye ese hano mwaje gukora iki muri mu biki namenye amakuru ko muri gukina filme cyangwa udushot movie nabaje amakuru bambwira ko ziri guca kuri John TV izi komedi mwakoze cyangwa short movie mwabonye gute ese muri kubona ari byiza bakomeze cyangwa uburyo twabibonye biri ko biraza urabona nibwo bwa mbere duhuye so kubona turi abakinnyi bashyashya tutari dusanzwe tumenyeranye urabona iyo abakinnyi bamenyeranye basanzwe bakinana ibintu aba ari fresh ariko kubera ko twahuye uyu munsi aribwo bwa mbere duhuriye kuri tele ko tuzagenda dukina tumenyerana tugenda dukinana buri munsi so bizagenda biza bizagenda biza Stone nawe winjiye muri filme nyarwanda iyi kampani nibwo bwa mbere igiye kwikorera ariko nabwo bifuje ko wabakorera muri video zabo niyo makuru mfite sibyo ese wowe umunsi wa mbere kuri tele iki cyakugoye ikintu cyangoye cyambere ntabwo nari nzi ko nyine ibintu by'amateke nibyo byagiye bingora nge nari nzi ko bimeze nko kubyina tu ari ukuza bakagushyiraho kamera bakagukamera ubwo ibyo bikaba birarangiye uko umuntu agenda yakinga burya umuntu wese ugeze bwa mbere imbere ya kamera byanga bikunze ubanza kugeramo utuntu tw'udusoni kwikanga ariko ukugenda ukora ama interview cyangwa se ugenda utinyuka kamera bigenda biza gake gake so nta nubwo byamugoye cyane cyane ndabona ari umuhungu usa neza ukeye bizaza yakariteguye kugufasha ikintu nabemerera nanjye nk'umunyamakuru wa John TV ni ukuzajya mbasura yakazajya uko naje nanjye nzajya nkugura agacupa muri sinema rero ikintu nanone nabonyemo mushaka abakobwa beza bafite ibunwe urabizi iyo ndi gukinana n'umubebe ufite ibunwe aba ari kuri muri John TV nta bakobwa bafite amabuno barimo TV ujye kuzana abakobwa bafite akabuno gatoya rwose ninde abonye ufite akabuno gatoya nta bakobwa barimo bafite gwede vemba cyangwa umukobwa ufite ikibuno ku buryo niba ufashe ukabisa n'abafollowers n'abafana bavuga ati kabisa uriya mwana ni correct Sito nawe ukunda abakobwa bafite amabuno manini baryoshya videwo nyine iyo umuntu abonye videwo bayaprodinze abantu bakabona harimo umubebe abakobwa rega abakobwa barakunda urabizi so iyo kugirana n'umukobwa mwiza w'icyuki byanga bikunze akurura abafana umukobwa uteye nka barabasi niwe mushaka kuri John TV ufite gwede kabisa uremetse wuzuye urumva rero producer cyangwa director arabyumva nawe ndi kumubona hariya ngomba kugira icyo akora rero ndumva mu gihe cyo kubwira abafana rero ntabwira abafana gusa
ibantu ushaka kunkubita gacupa wanyoreza n'ikiro cy'akawunga wanyoreza n'ikiro cy'umuceri bana yose ndayafata ngiye ntabwo meze nk'abandi kubita igihumbi cyangwa ibihumbi bibiri kagenda ari kuvuga ngo nongo bamuhaye makeya ngiye ntabwo ndi ntashima ayumaye yose byanga bikunze ndagushimira so cyo nabwira abakunzi ba Kamwana ushaka kundemera gacupa ni 0789 10 10 13 04 0789 10 10 13 04 ibana ndi muri mama rwose agacupa wakanagira aho ngaho wowe umuntu ashaka kuguhoza agacupa se bano hanze ubuhu ndabizi hari nk'abantu bakunze kumeze nk'abafana bawe ndi kontakti bakashyiraho nta kibazo ndagashyiraho ariko mfite amakuru ko yakadafite telefone ubungubu ntayiriho ariko mukanyira biri neza ngiye kuntu John TV dukora tuba dushaka kumenya umuntu ubuzima bayemo sibyo noneho tukaba twanagera aho atuye tukavuga se yakabaye hate yaka ese yaka nurwara tukabimenya tukagusura so ngewe rero uburyo mbayeho bakwa mabuja bakwa mabuja baramuzi mutoni asia ngewe mu rugo yampaye icyumba cyanjye kereke parara next hanze kuko ntabwo mbana nawe mu nzu nini kwari ukuntu mbashaka kwirira amafege n'injoro barabona ngo uri tabi hejuru kwa mabuja mani bifitiye gito yanjye hanze abashaka kurya ifege nka ifege yanjye nuko wahaguma cyangwa ubonye ubushobozi washaka inzu ugakodesha ukabamo ugatangira ubuzima bushyashya mbonye udufaranga nafite gito yanjye cyangwa umwana arungura mbonye abaterankunga arungura nyabyo nkatunga madamu nanjye nk'abandi bose none se hari uwanjye ibyiza uretse kubiba hagize abantu bamfasha nafite gito yanjye urumva nta kagaze n'iki hari igihe ufite gito nziza n'umukobwa iyo aje hari ukuntu umukobwa aza agakwama kanga gutaha nawe yari ufite gito uri bantu ko numva ya mvugo y'iki gihe bavuga ngo muri hejuru muri akazi urakazi ntabwo tukazi ntabwo wapfa kubyina urumva umuntu uba wibana umuntu uba wibana uba ufite ubwisanzure bwose ese ubwo mburaye wabimenya wabimenya waho ukumva ngo ndibana gusa ntabwo uzi ibi bintu nyine ngiye nshaka kumenya ubuzima bw'abantu babaye muri geto nawe nza gusura nta kibazo nta kibazo ko nshaka ko abakunzi bacu bamenya ese ubuzima bw'aba geto kabisa nta isawa mfite n'akababura aho ngaho nkajya nitugira imyaka mu gihe narabona umukunzi cyangwa se umufasha nkajya nza mu geto yanjye nitugira imyaka njye icyo nabwira abakunzi ba John TV ndashaka ko tumenya ubuzima bw'abakinnyi ba John TV ubuzima babayemo tukabasura tukamenya ese babayeho bate bigenda gute ubuzima bwa buri munsi sibyo niyo mpamvu nemeje ko buri seti yanyu nzajya nza mu kiganiro sibyo murabyemeye gusa ariko ndabafana pe ndumvana wacu namwe mubaye abafana cyane ndabashimiye kuba mumaye uyu mwanya ndishimye cyane ndishimye mugihe icyo mubwira abafana rero ngiye w'abafana nabasobanuriye ni 0789 10 10 13 04 musanzwe munanze ahubwo buranatinze mu kiganiro murabona ko yaka ahavuye mu kiganiro ubundi busanzwe yaka asohoka mu kiganiro ko tumumenyereye rero ndashimira abakunzi ba John TV mukomeze mukore subscribe share and comment mutubwire ese yaka tumufashe dukore iki ese niki twamufasha nk'ibyatubwiye ubuzima bayemo cyangwa mugenzi we ushaka kubahindura ubuzima tukamenya ese yaka yariye ntiyariye umva y'umuntu aba ahandi biba bigoye ntabwo bimugana no kuba yakwibana yego wowe ubuzima bwo kwibana bose ndabuzi ubwo rero ndashaka ko ubutaha tuzagenda tukamusura ahaba cyangwa se tukaba twabonye uburyo yakimuka cyangwa nyine tukamufasha muri rusange nawe tuzagufasha ntawanga ibyiza rero ndabashimiye kuba mwaduhaye umwanya natwe turabashimiye cyane sawa bayi